Urasubiramo? Ntabwo nsubiramo. Soma ibyanditse aho neza kuko birahari. Ni indahiro. Jyewe Muhire Pierre maze kumva icy'amategeko ategeka abashakanye, nemeye nta gahato ko abashyingiranwe. Nemeye nta gahato ko wowe Mukamana Marie Jose umbera umugore, tukazabana nk'uko twabyumvikanye. Pierre, ushobora gusoma ibyanditse aho ngaho? Tukazabana nk'uko twabyemeye. Tumuhe ituze. Jyewe Muhire Pierre maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranwe, nemeye nta gahato ko wowe Mukamana Marie Jose umbera umugore, tukazabana nk'uko twabyemeranyijwe kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Urasubiramo? Ntabwo nsubiramo. Soma ibyanditse aho neza kuko birahari. Ni indahiro.